Nyagasani Yesu nabanina hamwe. Amagambo y'Evangeli ntagatifu ko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri isi ngo asange se, yabwiye abigishwa be ati, uko Data yankunze niko nanjye nabakunze, nimugume mu rukundo rwanjye. Nimwubaha amategeko yanjye muzaguma mu rukundo rwanjye, nkuko nanjye nubaha amategeko ya Data maze nkaguma mu rukundo rwe. Ibyo mbibabwiye ngira ngo ibyishimo byanjye bibabemo, kandi ngo ibyishimo byanyu bisendere. Ngira itegeko mbahaye, nimujye mukundana nkuko nanjye nabakunze. Ntawagira urukundo ruruta uw'umuntu uhara amagara ye kubera inshuti ze. Muba muri inshuti zanjye igihe mukora icyo mbategetse. Njye sinkibita abagaragu, kuko umugaragu atamenya icyo shebuja akora, ahubwo mbese inshuti kuko namenyesheje ibyo numvanye Data byose. Simwe mwantoye, ahubwo ni njye wabatoye, maze mbashyiraho kugira ngo mugende mwere imbuto, kandi imbuto yanyu igumeho. Bityo icyo muzasaba Data cyose mu izina ryanjye azakibahe. Icyo mbategetse nuko mukundana. Iyo ni Evangeli ntagatifu. Uwo yari umwe muri twe kandi yari yaratorewe uyu murimo wacu. Ayo ni amagambo twumvise mu isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, aho umwanditsi adusobanurira uko byagenze mu gutora Matiyasi ngo yuzuze umubare wa 12, dore ko bari basigaye ari 11 nyuma y'uko uwo nyine wari watorewe kuba umwe muri bo yikuyemo agatwarwa na Sekibi akava mu rukundo rwa Kristo. Matiyasi rero twizihiza none kuva ubwo atowe yuzuza wa mubare wa 12. Nyamara nk'uko twabyumvise Petero asobanura uko byari byagenze, twumvise ko Matiyasi yari asanzwe ari mu bakurikiye Kristo, yari mu bagendanaga nawe nubwo atari muri ba 12. Ariko amateka atwereka neza wewe yari n'umwe muri ba bandi 72 Kristo yohereje mu butumwa. Bamwe bagarutse bishimye bamubwira imbuto zari zeze mu butumwa yari yabahaye. Bavandimwe, rero kimwe mu bibabaza umuntu mu buzima busanzwe bwa buri munsi ni uguhemukirwa n'inshuti, ndetse bikababaza kurushaho iyo uhemukiwe n'uwo wizeye, waragije amabanga yawe, wabwiye ibyawe byose, hanyuma akakuvamo ukabona niwe uguhemukiye mbere. Birababaza, ndetse simpamya, ndahamya ntashidikanya ko no mu gihe cya Kristo abacumi n'umwe basigaye basigaranye agahinda gakomeye ko kubona uwari inshuti yabo, uwari yarabatoye yarabahamagaye akabashyira hafi ye, agambaniwe n'umwe muri bo, umwe mu bo basangiye, umwe mu bo yabwiye ibyo byose. Kristo ubwe yavugaga ati, sinkibita abagaragu muri inshuti zanjye kuko nababwiye ibyo numvanye Data byose,
Yuda Iskariyoti yari muri abo ngabo. Yari inshuti magara nk'abandi bose. Ndetse niyo mpamvu n'urwibutso rwe rukiri mu mitima y'intumwa. Kuko Petero mu byo avuze none avuze aya magambo nabonye yaba interuro yacu uyu munsi ati uwo yari umwe muri twe kandi yari yaratorewe uyu murimo wacu. Bavandimwe, iyi interuro iratubwira iki? Iratubwira ko gutorwa kwa mbere kuri twa Bakristu ni ukubatizwa bidahagije gusa, ahubwo bigomba kugira ibibishyigikira mu rugendo rw'umukristo. Ibishyigikira umuntu rero ntave mu mubare w'abatorewe umurimo wo kwamamaza ingoma y'Imana ni ibihe? Niyo twumvise Kristo atubwira mu ivanjiri ati murabe maso mumenye ko ari njye wabatoye. Kubarirwa umubare w'abakristu bituruka mu rukundo rwa Kristo nyine ubwe uduhamagara twese ngo tumusange. Ariko nyuma yo kudutora nk'uko Yuda yari yaratowe, tumaze iminsi twumva inama zikomeye tugirwa na Kristo ubwe, twumva umurage ubwe adusigira, atubwira ibintu by'ingenzi. Icya mbere ati nimugume mu rukundo rwanjye, kugira ngo ntidutwarwe n'ibidushuka duhamagariwe kuguma mu rukundo rwa Kristo. Si ukurugumamo gusa ahubwo no kurugaragaza. Niwe wongeyeho ati nimubigaragaze mukundana hagati yanyu nk'uko nanjye nabakunze. Icyo mbategetse ni ugukundana. Bavandimwe, mu rukundo niho tuvoma imbaraga zituma dukomeza kuba mu batowe. Ni mu rukundo kandi tudahemukirana. Urukundo niyo ntwari ikomeye y'umukristo. Urukundo niryo pfundo n'isoko yo kugira ngo tugume twese mbo Kristo yatoye. Kristo uduhamagara atwizeza kudukomeza no kutuba hafi. Matiyasi rero nyuma yaho aziye muri aba 12 yakomeje umurimo abandi bakoraga wo kogeza ingoma y'Imana. Ndetse binavugwa ko nawe yapfuye yahuye Imana nka benshi muri ba 12. Uyu munsi rero nk'abemera utumariye iki? Utwibutsa iki? Udukebura ahaganaye. Icya mbere nitwizize Matiyasi gusa, ahubwo tunareba Yuda Iskariyoti wari waratowe yarahawe byose ariko yagwa mu gishuko akagenda ndetse agaherayo kugera n'ubwo umugambi we awukomeje kugera ku ndunduro. Kugira ngo rero twese duhore twibuka ko izo ntege nke tuzifite tubikomora ku byo umwanditsi w'ivanjiri twumvise Yohani avuga, ni ijambo asubiramo kenshi tumaze igihe twumva ibyumweru bibiri rigaruka. Ni ijambo nawe mu ivanjiri ye asubiramo inshuro zirenze 40 ati nimungumamo nibwo muzabasha kugira icyo mugeraho. Nimugume mu mategeko yanjye, nimugume mu rukundo rwanjye, nimukomeze mumfasheho nk'uko ishami rifata ku giti. Ati mbese nimugumane nanjye. Ibyo rero ni mpuruza kuri twese abakristu kumva ko hanze ya Kristu
ntacyo twakwishoboza. Tutamukomeyeho ntacyo twageraho. Ibyo dukora, ibyo duteganya gukora byose, nibibe tuzirikana ko Kristo ari we soko y'ibikorwa by'abo yatoye n'abamuyobotse bose. Mu kwiyambaza rero Mutagatifu Matiyasi Ntumwa, tunarangamira umubyeyi Bikira Mariya, cyane cyane muri uku kwezi kwamweguriwe. Niwe wagumye mu rukundo rw'Imana, yakira Kristo, aramurera, aramukuza, aramuherekeza kugera ku ndunduro y'ubuzima bwe hano ku isi. Tutakambira uwo mubyeyi rero kugira ngo natwe adusabire inema yo kudahemuka, yo kudahemukira Kristo wadutoye akatugira abe, kugira ngo tuzamugumeho kugera ku ndunduro y'ubuzima bwacu. Ndakuramutsa Mariya, wuzuye n'impuhwe n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyaye arasingizwa. Mariya mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajye dusabira twe abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.